Pira gati mu kibuga basa ikipe ya Police rekuru mu pira ngenda Imana Eric. Eric ahindura uruhande rw'iburyo ashakisha Jose. Oza akata umupira agarura mu rubuga rwa Mainari. Attention! Akata umupira na Gatsinsino Dominique Ibereza urya Tansel. Nyuma makosa akomeye cyane defense y'ikipe ya Tesalia. Rekura centre y'ubugome umusore twaze. Aho umupira utrawe gatsinsi na Dominique. Rucogo za Mabre namenye uko bigenze. What a nice goal Dominique! Nitwa Ndayishimiye Antoine Dominique. Nkaba naravukiye mu Gatenga akaba ariho mu rugo. Nkaba naravutse ku itariki 27 z'ukwa 7 94. Kimwe n'abandi bana bavukiye ndetse bagakurira mu Gatenga mu mujyi wa Kigali. Ndayishimiye Antoine Dominique nawe yaganye barizo ryo kwa Karirosi ajya kwiga ma sport mbere yuko nkina umupira w'amaguru kuko mu rugo ari mu Gatenga nange ntajyaga njya kwa Karirosi gukora sport n'abandi bana mu ibarizo bisanzwe noneho kwa Karirosi yajyaga aba uturushanwa kuri Noel cyangwa mu gihe cya vacances cya patronage gutyo ni go nahuye n'abagenzi banjye ababaga bavuye impande nyinshi Nzakumva ko Kicukiro bakina umupira nanjye nza kuzana n'abagenzi banjye kuri iki kibuga cya hano mu Rwanda. Nyuma y'igihe gito yakurikiye abandi burungano rwe bagana ibibuga by'umupira amaguru biri muri IPRC ya Kigali ajya gukina umupira. Aho ni inzira yo gukina umupira amaguru yatangiriye. Bwa mbere tujye gutangira gukina tuza hano hari coach Adidas ariko nyuma y'icyo gihe yaje kugenda bisa nk'ibibuze ibyo kongera gukina nza guhura na coach Nonde Mohamed niwe watangiye kuntoza navuga kwinjira mu gihe cyanjye cyo gukina n'icyo gihe byatangiriye atangiye kuntoza icyo gihe ndumva nicyo niho natangiriye naje nshaka gukina hagati kocha arambira ko nakwegera imbere buriya wenda ntago namenye icyo yakurikije wenda kocha Nonde ndabyibuka niyo ambwiye ko nakwegera imbere anyereka nuko bahakina naho nahere ndumva bwa mbere njya kubyiyumvamo numunsi bwa mbere hano twakinye championnat ya idicap tuzana kugira amahirwe yo kuba twazajya gukina Burundi ubwo yaratangiye gukina umupira nk'umwuga uzamutunga yabihereye mu ikipe ya AS Muhanga. Njye muri Muhanga n'ubwa mbere nari nkoze ku mafaranga menshi nahembwe 240,000. Icyo gihe nibwo nabonye ku mupira ushobora kuba urimo ikintu cyagufasha mu buzima. Ndabyibuka neza mva hano njye muri Muhanga. Nkigeraho nasanze bamaze abandi amezi abiri bakina bari gukora imyitozo. Natwaye n'umutoza Sosten. Yari yambonye turi gukina Nyamirambo muri iryo rushanwa rya IDCAP. Ngezeyo bampembye ndibuka niba n'amezi atatu bahembye nanjye ayo mafaranga ndayahembwa kuko icyo gihe nta telefone nagiraga nta kinyine nari meze nk'umuntu nyine uraho bampembye ayo mafaranga baduhembeye kuri banki amafaranga yose nyakura kuri banki yose ndaza nkajya nyashyira munsi ya matera mbona ari menshi ngura telefone nuko navuga natangiye ubuzima bwanjye muri Muhanga. Igitego yatsinze ikipe ya Espoir yatozwaga na Ruremesha Emmanuel icyo gihe nicyo cyatumye uyu mutoza mubenguka ubwo yaravuye mu ikipe ya Espoir yerekeza muri Gicumbi. Dominique ni umukinnyi icya mbere arangwa n'ishyaka ikindi akagira discipline. Ibyo ni byo bintu bibiri ubona bizanamufasha kugera ku rwego rwiza. Ndibuka mukura Muhanga namubonye Muhanga icyo gihe nari natozaga Espoir adutsinda igitego bimwe ntazibagirwa rwose adutsinze igitego kiza cyane cy'igicumbi rero numvaga naramwibukaga ku by'amahirwe mbara na Juste nawe asa nkaho nawe yamuzi hama Dominique ndamuhamagara araza nyine tavugana na ekipe aza gukora entrainement ku cyumweru bose bageze muri roka baje muri lokale ariko ajya gukora entrainement ku cyumweru mu bavetera baba bavetera ku gicumbi ahita aravunika nubwo bitari byoroshye neza kuko ndibuka nagiye muri Gicumbi naravunitse
ariko ntarabimenye bimwe ubukina ukinira ku mvune umutoza yari ruremesha icyo gihe yarebye ikintu nyina arambwira ati arabona ntiruka neza naravunitse ni njye kwa muganga barebe kuko ngeze kwa muganga basanga mu kirenge mfite ikibazo cy'amagufwa yacitse ana yo ku mpande ku kirenge byasabye ko ruremesha Emmanuel yumvikana n'ubuyobozi bw'ikipe ya Gicumbi kumuvuza ndetse bakamutegereza kugira ngo azaza atange umusaruro avunika kirenge hama dutangira kuwa mbere imyitozo bisa nkaho ubona atari atameze neza akambwira ati ndumva ntameze neza turagahoro gahoro kirama match mikari kubona biranga bigeraho noneho tujya kwa muganga bagiye ku muganga basanga akagufa ko ku kirenge karatandukanye ho gatoya bamushyiraho isima bigeraho abayobozi ba Gicumbi bavuga bati uyu mukinnyi rero turabona ko nta kintu kituma ari yereka tumwirukane ubwo twendaga gutangira shampiyona yari hafi ndavuga okay nta kibazo mba mushaka kumwirukana umwirukana ariko umwirukane nanjye mu mpibaruwa nite nigendera ah bari bavuga umuntu uvuze gutya katumwihorere urubwa mutoza wenda abona kuba batangiye kubona ko umuganga aramaze kumuha kwezi kuko atagomba kandi shampiyona igiye gutangira hari asigaye nk'icyumweru kimwe bavuga bati umutoza atubwiye gutya reka twihangane natwe turebe baramuhemba barakomeza arakora ukwezi kurarangira atangira gukora imyitozo gahoro gahoro ntangira kumuha iminota mikeya ubwo byaje nko kuri journée gira nko kuya gatanu cyangwa ya gatandatu ariko Dominique navuga ko yambereye umukinnyi mwiza yambereye umwana mwiza ngirango ni umuntu wari konesheje ibyo ko yarazi ko nange iryo shyaka namugiriye yarakoze cyane mu gihe kingana n'ukwezi ikipe ya Gicumbi FC imutegereje ubwo yaramaze gukira imvune ntiyatinze kwereka ruremesha Emmanuel wamurwaniye ishyaka icyashoboye haje kubaho ikibazo batinda kuduhemba hari umwataka wari waravuye muri Sofapaka bitaga Kasoro tugira ikibazo icyo gihe nari nkize nkiva mu mvune ndi kwiruka ntangiye kugaruka icyo gihe ndumva uwo mwataka yatashye yari umugande yari atashye koco ruremesha nibwo yambwiye ati warakize watangiye gukina reka ngo amahirwe ukine ndebe ndumva kuri iyo match niyo match natangiriyeho yari match ya AS Kigali dutsinda 1-0 ku mupira nakinnye umupira n'umutwe gardien atarimo umukinnyi wa AS Kigali ari mizamu akora ku mupira wa mu ikarita y'umutuku tubona penalty aba ari nayo itsindwa n'umugardien wacu bitaga Tresor dutsinda 1-0 kuri iyo match guhera icyo gihe koca akajya nkinisha niba nibuka neza muri Gicumbi ndatsinze ibitego 11 ni season natsinzemo ndumva ni muri iyo season navunitsemo kugaruka nagize amahirwe kubera navunitse hakirimo pre-season ngaruka kare uwo mwaka natsinze ibitego 11 muri iyo myaka ibiri yamaze mu ikipe ya Gicumbi byanamufunguriye amarembo mu ikipe y'igihugu maze umutoza Jonathan McKinstry watozaga Amavubi icyo gihe aza kumuhamagara ndetse anamwitabaza mu ikipe y'igihugu y'abatarengeje imyaka 23 yashakishaga tike y'imikino Olympique yaje gusezererwa n'Ubugande tsaguhamagarwa mu ikipe y'igihugu umagarwa mu ikipe y'igihugu y'abatarengeje 23 twakinnye n'Ubugande buradutsinda Dominique uko aragaragara ko ari umukinnyi mwiza afite ishyaka ndetse baza no kumuseleksiona muri ekipe nationale yamwe de 23 ko twajyaga ibugande kandi yaragiye rwose akina neza yego ntago twatsinze ariko yari umukinnyi yari umwe mu bakinnyi bitwaye neza kuri iyo match navuga rero ko ishyaka rye ukuntu akunda akazi nabikomeza nibaza ko nibitari ibi ngibi azagera garutse tukajya dukina mu match nanone ndongera ndahamagarwa amagarwa hafi inshuro zigera muri ebyiri niba atari eshatu ni inshuro eshatu guhera icyo gihe ntabwo nari nongera guhamagarwa umutoza wa mbere wampamagaye mu ikipe y'igihugu icyo gihe ndumva umutoza mukuru yari McKinstry ego icyo gihe ariko tujya Ubugande we ntabwo twajyanywe na coach Mashami na coach Ruremesha ndumva icyo gihe ikintu bansabye ni ukutagira ubwoba ngo ntinye bagenzi banjye ni ukugira ngo ibintu bifate nk'ibisanzwe kuko birumvikana iyo ugeze hariyo uri mushyashya environnement bihindutse uhuye n'abandi bakinnyi bashyashya nkibuka nagezemo mfite inkweto ishaje Godion akinishije nayihawe
na Muhire Kevin niwe wampaye Godio turi Bugande Godio nakinishije match niwe wayimpaye numvaga intego kubera iyo baguhamagaye hari icyo bikongerera bituma ukora cyane bigatuma urushaho gushyiramo imbaraga kugira ngo ujye ukomeza ugira amahirwe kuko nta mukinnyi n'umwe ukina atifuza kuba yakina ikipe y'igihugu numvaga ari ugukomeza nkatera imbere nkakomeza kuyikinira iyo amahirwe aje rero uvuga ati nanjye nzabona amahirwe yo kujya mu ikipe y'igihugu 2016 Dominique yerekeje mu ikipe ya Police aha avuga ko bitari urugendo rworoshye kuko yasanzemo abakinnyi bakomeye byamusabye gutegereza kugira ngo atange umusaruro Police yamwifuzagaho ndabyibuka ubwo nazaga muri Police ntago ari ibintu byari byoroshye nasanzemo usenga Imana Dani nza uwo mwaka mpuriramo na bamico ico juste icyo gihe umwanya wo gukina ntago wabonekaga cyane uwo ni umwaka wanjye wa mbere wankomereye kuko nta nubwo nigeze ngira ibitego byinshi ahubwo umwaka wakurikiyeho wanjye ndumva niwo mwaka navuga muri Police wamfashije kuko uwo mwaka natsinze hafi ibitego 13 hari harimo ibitego 10 bya shampiyona n'ibindi bitatu mu cy'amahoro ndumva niba nibuka neza nibwo navuga natangiye noneho kumva ko muri ekipe nanjye maje kuba mu mukinnyi mukuru ariko umwaka wa mbere byanze bikunze muri ekipe hari igihe bikugora bitewe n'abakinnyi usanzemo kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu ndi umukinnyi wa Police FC kandi ndayishimira cyane kuko Police FC navuga ko ifite umwihariko abakinnyi babo barabafasha ubuyobozi bufasha abakinnyi babo bubaha igishoboka cyose kugira babashe gutanga umusaruro muri imyaka 5 ishize Muvandimwe Jean Marie ayimaranye na Ndayishimiye Antoine Dominique bakinanye imyaka 2 muri Gicumbi FC kuri ubu ndetse bamaranye imyaka 3 mu ikipe ya Police nta gushidikanya ko ari abakinnyi baziranye tumaranye imyaka igera muri ndakeka 7 kuko twakinanye Gicumbi umwaka umwe n'igice hafi 2 hano muri Police tumaze gukina na hafi imyaka 2-3 nk'itanu muri rusange icyo gihe cyose maranye urumvikana ko muraziranye n'umukinnyi umeze gute n'umukinnyi mwiza navuga ko ari umukinnyi mwiza cyane kuko n'umukinnyi uri kudufasha muri iyi minsi no mu bihe byashize ako muri iyi minsi asa nk'umukinnyi wazamuye urwego cyane n'umukinnyi navuga turi kugenderaho kuko ubu ngubu ari mu bayoboye urutonde rw'abatsinze ibitego byinshi n'umukinnyi udufasha cyane muri iyo myaka yose maze mukinana yaba ari nk'imipira ingahe wamuhaye yatsinze navuga turi muri Gicumbi namahaye imipira igeze muri 8 muri iyo myaka 2 turi muri Police maze kumuha imipira igeze nko muri 12 umubona gutereri ari imbere y'izamu umwe ni umukinnyi mwiza cyane kuko akunda kuba ari hano cyane muri box niho ukunda kumubona cyane kuko imipira yariyo yose yariyo gukoresha ingufu ari twatundi ducaracara yose usanga yayikozeho kandi usanga n'ibitego byinshi dutsinda babigizemo uruhare kugira ngo bijyemo ikintu kimufasha cyane nuko akunda imyitozo akunda gukora cyane kandi buryo umukinnyi ukunda gukora cyane biramufasha mu buryo bwo gukina kuko iyo wakoze cyane ugera muri match bikaba ibintu byoroshye cyane mbona ari cyo kintu kimufasha no gukunda akazi biramusaidira cyane nakomereza aha akagumya kudufasha n'abandi bagenzi bacu turi kumwe turabona tuzagera ku bintu byiza cyane kuko intego dufite ni ugutwara shampiyona kandi nta kuntu kugeza ku mukino wa 8 waba ufite umwata kufitemo ibitego bigera muri 6 ngo iyo shampiyona ntube witeze kuyitwara uyu mwaka w'imikino Ndayishimiye Antoine Dominique ni umwe mu bakinnyi bawutangiye bahagaze neza mu mikino 8 ya shampiyona ibanza Dominique amaze gutsinda ibitego 6 harimo n'ibitego 3 yatsinze AS Kigali mu minota 45 gice cya mbere cy'umukino uyu ni umutoza w'ikipe ya Police Football Club hari ingingo Francis wemeza ko ari umwe muri ba rutahizamu bakomeye mu Rwanda ndetse bari kwigaragaza neza muri uyu mwaka w'imikino Dominique ni umukinnyi afite amakarite menshi ni umukinnyi novuga ari mu bakinnyi bakomeye novuga muri shampiyona y'u Rwanda surtout kubataka kuko uravye kuba match yakinye ukaraba n'ibitega afise urabona yuko ari umukinnyi wa difference urabona ko ari umukinnyi agira difference kuko ntiyatanguye ari titulaire ariko chaque match yose yinjiye yaragira difference yaratu yarakora icyo tumushaka ko
urabona rero kubona ayoboye urutonde rw'ababiteri ntibintangaje ni travail akora sivyo ni travail akora ni no kuyaplika ni confiance yifitiye et no vuga numukinyi ari complet numwataka do surface kandi numwataka ari athletic cyane numwataka afise no vuga afise vivacité afise vitesse kandi afise jet de tête nziza numwataka ari complet numwataka ari complet kuko uravye ibinakora muri surface amagori menshi atsindira muri surface ko presence yiwe nicyo kintu mbona ubu kiriko kiraduga cyane ubu ariko yigirira icyizere gusumba gukuravye muri championnat y'u Rwanda turafite ikibazo cy'abakinyi batsinda cy'abakinyi bakunda surface rero umaze kumuronka umukinyi nkuyo usanga ufite avantage cyane kuko natwe ngene dukina dushika muri surface kenshi tuba dukeneye umuntu rero afite presence hajya ashobora kugira difference saha ni saha ku mipira tuba turiko turaronka ahazaza he n'umukinyi ukiri muto ngira ngo uyu numwaka wa gatatu ari muri Police FC n'umwe mu bakinyi bakunze kwigaragaza cyane ngira ngo chaque saison abashobora kugeza ibitego 10 ariko akenshi hari igihe kigera akaba nk'umuntu ugasa nk'aho harabuze muri championnat ahazaza aho habona gute ahazaza hiwe ni heza abandanije akora nk'uko ariko arakora nibaza yuko haje ikintu cyose ni confiance umukinyi umutoza muha ni cyizere hama igisigaye ni travail yiwe ni travail yiwe je ndakubwiye abandanije akora n'umukinyi nuvuga ko azoheza champion afite ibitego byinshi cyane kuko uravye ubu travail ariko arakora ukaraba ama match twakinye ukaraba na forme yuwe ahigeze ubu nibaza ko ari kwirugira ubwiza arashobora kugira nkuko wabivuze ashobora kubura muri champion ariko nk'umutoza azikarite ziwe nibaza yuko natwe ako kabara kazi kacu kugira umujere umuntu ashobore kumumentena kuri rythme yiwe ashobore kuguma ari en forme ashobore kuguma atsinda nk'umwataka ekipe ibikeneye nk'umwataka kwanu umuntu ushobora gukinisha ushobora kumukinisha ku ruhande ushobora kumukinisha nk'umwa numero 9 ushobora kumukinisha na numero 10 ushobora kumukinisha impande zose kuri linye offensive yose n'umuntu ushobora kuba yakina umupira icyo ni cyiza ashobora icyiza ikindi nuko ariko atakarabizi ari no kudefenda arabizi wamuhaye mission ko udashaka ko abadefenseri bakina umupira ashobora kubigukorera ko n'umwana afite kurandiransa ameze neza ibintu n'umwana navuga ko yujuje karite zose pe z'umwataka ikindi afite karite ufite ukuntu atsinda ibitego by'umutwe kubera ukuntu areshya ntago abantu bashobora ntago abantu babumva ko ashobora gutsinda igitego cy'umutwe ariko iyo asimbutse n'umuntu usimbuka akaba ashobora gusumba n'umuntu nka Ange cyangwa Thierry Manza akaba ashobora kubasimba akabatsinda igitego cy'umutwe tactiquement n'umukinnyi mwiza cyane ikindi ni umuntu uzi kwiprasa imbere y'izamu dono kuvuga umupira n'imbozi ko turutse kuri gauche aha abari ahantu neza neza umupira uri ikindi nuko ari umukinyi abakinyi bake basigaye bashobora gutera mu izamu batari batagombye kuba bari muri surface umukinyi ushobora gutera ishuti rikomeye kandi atari muri surface urumva ni izo karite mbona abatoza basa nkaho bamukundira kuva nagera muri police akenshi nakundaga gukina ku ruhande nakinishwaga 7/11 nkamvuga ndi impinduka n'ubu kuba bashe kuba nagira ibitego byinshi mu gice kibanza nshobora kuvuga ngo umutoza yaramfashije kuko ubu ngubu ari kunkinisha kuri atake ahagana imbere ntago none nkiri guca ku ruhande kuko ku ruhande biba bigoye ntago umuntu aba yegereye izamu nkaba numva mfite icyizere yuko Imana nimfasha nshobora kuzongera umubare w'itibuga intego yanjye ni ugukomerezaho nkakomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo ndebe ko ibyiza biri imbere nanjye byangeraho kuko buriya ntawe ubabizi ariko duhora duteganya ko imbere ari heza nkumva ko nshaka kongera umubare w'ibitego akomeza gufatikanya na bagenzi banjye tukareba ko ekipe intego ifite y'umwaka wo gutwara igikombe twayigeraho ese Ndayishimiye Antoine Dominique ategura ate ubuzima bwa nyuma y'umupira w'amaguru ndakeka ubuzima bwa nyuma y'umupira wenda ntago byari ngombwa ko mbivuga ariko nshobora kuvuga ko polisi ishobora kuba ifite abayobozi begera abakinnyi
kuko amafaranga yose baguhaye iteka bakubwira ko ibyiza ari uko wazigama amafaranga yazagufasha ejo hazaza kuko umupira ni kariyeri ariko igire gikarangira nshobora kuvuga ko nanjye numva izo nama zabo ndi mu bakinnyi bizigamira ntabwo ari menshi ariko make ndayizigamira ashobora kuzamfasha nyuma y'iyi kariyeri uri njyewe nta kimvunnya kirimo kuko ndakeka ekipe nkorera iba yampembeye igihe bamfashe neza mu buryo bushoboka mbasha gufasha barumuna banjye nabo nkabaha ibikenewe niyo bitaba byinshi ariko bike mbagomba mbibahera ku gihe nanjye rero biramfasha kuko nta kibazo urebye ngirana nabo.